babatoza kuba bakiroha mu masasi igihe perezida agabweho igitero bagerageza kumwica, kuko baba bambaye bulletproof vest cyangwa amakoti atinjirwa n'amasasu. Bivuze ko mbere ya buri ruzinduko rwa perezida bahabwa imyitozo ya buri buryo bwose bwashoboka na buri hamwe hose hashobora guturuka icyago ngo perezida abe yakicwa. Mu gukora ibyo ngibyo hifashishwa amasasi akomeye ariko adashobora gutobora ngo ahinguranye umwe muri aba baba bari mu myitozo, ariko riragukubita ku buryo inkovu hasigara. Ari nayo mpamvu iyo bakuyemo imyenda usanga bafite inkovu nyinshi zinyuranye. Ugomba kumenya kandi ko iyi nzu ari ndende kandi ikaba ari nini cyane, kuko ifite ibyumba 132, 35 byo kogeramo, 28 by'aho bacanira, n'inzugi 412 ndetse n'amadirishya 147. Byumvikane ko atari nto na gato, dore ko uretse kuba ari inzu n'ibiro bya perezida, ni n'inzu ndangamurage. Nubwo abantu benshi uzasanga bakunda kwinjira mu cyumba cyahariwe abaperezida cyitwa Oval Office, kizwi nanone nka The Blue Room, kino kikaba hanini aricyo cyumba perezida kunze kwakiriramo abashyitsi, ndetse rimwe na rimwe hakaba hafatirwamo amafunguro ya nimugoroba igihe hari abashyitsi. Si cyo gusa, kuko hari n'icyitwa The Green Room ndetse na Red Room. Ibi byose abasura White House bemerewe kubigeramo, ndetse byombi bibarizwa ku gice cy'uburasirazuba cy'iyi nzu kizwi nka The East Wing. Red Room ifite imiryango 6 yose. Men in Black niryo zina bahabwa mu rwego rwo gusigura akazi bakora n'uburyo baba bagaragara. Hari byinshi utekereza ko baziho, nyamara byose nibyo ubona muri za film. Abagerageza gusoma rimwe na rimwe mu bitabo bitandukanye bakumva ari nk'amayobera cyangwa se amakabya nkuru bitewe n'ibigwi bihabwa aba basore n'inkumi mu bitabo. Secret Services, akenshi ijambo kiryumva abenshi muri mwishusha ibaza mu mutwe, ni umugabo wambaye costume y'umukara n'agakurura amajwi cyangwa écouteur mu matwi zinyuze inyuma ku ijosi ku gutwi kw'iburyo. Abandi mukumva ko bahora bambaye amadarubindi atabonerana cyangwa se fime, n'ibindi bihuha byinshi bibavugwaho. Reka uyu munsi mumara amatsiko n'ibibazo byinshi ugenda wibaza ku ikipe cyangwa se ingabo zibanga za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese nabo bajya ku rugamba? Bashinzwe kurinda perezida gusa se, cyangwa hari n'indi mirimo bashobora gukora? Niki barusha abandi bose ku buryo batoranywa kuba ari bo bonyine bahagarara iruhande rwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Bashyiriweho iki, byari cyangwa banahozeho? Ndi Romeo Thierry ya Rwema, wowe uri kunyumvira kuri Red Blue JD. Ngutegurira iki kiganiro nifashishije filime mbara nkuru ku rubuga rwa Titanic yitwa Secret Inside the White House n'urubuga Bright Side. Of the Men in Black, also known as the United States Secret Service, is shrouded in mysteries and myths. We're about to lift that veil of secrecy and discover some facts about these special agents. Their secret headquarters, code names they gave presidents, their distinct hand position. There's a lot to find out. Mu gutangira, reka nkubwire ko USSS cyangwa United States Secret Services nta hantu ihuriye n'imitwe y'ubutasi ya CIA cyangwa FBI. Yewe n'igisirikare kuva kuri Navy SEALs kugeza kuri Special Forces ni imitwe ukwayo, n'ingabo zibanga cyangwa Secret Services bakaba ukwabo. Ariko ibi ntibibuza yuko ushobora gutoranywa mu mitwe nk'ubwiye haruguru ukaba wagirwa umwe mu bagize USSS, nk'uko abajepe Garde Présidentielle akenshi batoranywa mu ngabo zisanzwe, ariko bagahabwa imyitozo yihariye kandi gisumbuyeho. Ni nako Secret Services abayigize bashobora gutoranywa muri FBI, CIA, Navy SEALs, Marines cyangwa se Special Forces, bagahabwa imyitozo igendanye n'uburinzi bw'umugabo w'ingenzi kuruta abandi bose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe hari abumva ko iyi kipe igizwe n'indwanyi nkeya kabuhariwe mu mirwanire myinshi ishoboka, aho abenshi bavuga yuko ari 100, Secret Services ni ikipe ngari cyane ndetse igizwe n'abasaga 6500 bose. Bihita bisubiza ikibazo wari uri kwibaza niba barinda perezida gusa. Uyu mubare ni munini cyane ku buryo inshingano zabo zitaba zihagararira ku kuba barinda perezida gusa. Ariko se niba atari icyo cyonyine bashinzwe, nize inshingano zindi bafite? Protecting the commander-in-chief is the Secret Service's main function. Kurinda umutware n'umuyobozi w'ikirenga nizo nshingano z'ibanze za USSS. Ariko si zo zonyine. Vice President, umuryango wa President, abahoze ari abaperezida bakiriho n'imiryango yabo, kugeza ku bakuru b'ibihugu baza mu ruzinduko muri Amerika, bose barindwa n'uru rwego. Abakandida biyamamariza gutorerwa kuba perezida kandi nabo barindwa na Secret Services kuva ku minsi 120 mbere y'uko amatora aba. Muri make, inshingano za USSS no kurinda buri wese perezida yabategeka kurinda. To protect anyone the president orders them to guard. Nkuko maze kubyumva,
aka ni akazi gahambaye gasaba ubwitange n'ubwitonzi bushoboka bwose, ari nayo mpamvu muri uyu mutwe w'ingabo z'ibanga hagabanyijemo ibice bitatu by'ingenzi, ari nako barushanwa ubunararibonye. Igice cya mbere n'abakorera mu biro bakirirwa imbere ya mudasobwa bacunga ko nta mbogamizi cyangwa se insanganya perezida na White House bahura nabyo mu kazi kabo. Bano bashinzwe kugenzura buri rwandiko rwose rwinjiye cyangwa se rugenewe perezida muri White House, batitaye ngo ni umugore cyangwa se umwana we, naho yaba ari incorekeye nta banga bagusigira. Inyandiko zose zimugeraho aba barabanza bakazisoma. Hejuru nari mvuze incoreke. Ushobora kumva ari igisebo ko perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagira incoreke, ariko birashoboka cyane. No mu mateka y'abaperezida 44 bamaze kuyobora iki gihugu hari abagiye babigaragarwaho. Urugero rwiza ni bwana John Fitzgerald Kennedy n'umukinnyi wa filime w'ikirangirire muri Hollywood Marilyn Monroe. Ndetse binavugwa ko Donald Trump nawe ingesa yifite, dore ko mbere yo gushakana na Melania Trump yari amaze gutandukana n'abandi babiri bose. Uru rwego rwa mbere rwa USSS urumaramo byibuze imyaka igera kuri 3 kugira ngo ube wazamurwa mu ntera cyangwa se uhindurirwa inshingano, aho none uba wemerewe kujya ku mbuga hanze ukaba warinda umutekano wa perezida uhibereye umuri iruhande. Uru rwego narwo ushobora kurumaramo imyaka hagati y'ine n'irindwi, ukabona noneho kuzamurwa mu rwego rwa nyuma ari rwo rwa 3, cyangwa se ukava usubira mu biri imbere ya ekran. Nubwo benshi dutekereza ko buri mukozi wese kugira ngo yinjire muri iyi kipe y'ibanga icunga umutekano wa perezida agomba kubanza akarahira kwitangira ndetse no kuba yapfira perezida, nkuko mukunze kubibona muri za filime, nta hantu byanditse mu mategeko agenga uyu mutwe, ndetse kuba wakwitangira perezida ukamupfira ni ubushake bwawe nta gahato. Nubwo ari uko bimeze ariko buri umwe mu bagize Secret Services babatoza kuba bakiroha mu masasi igihe perezida agabweho igitero bagerageza kumwica, kuko baba bambaye bulletproof vest cyangwa amakoti atinjirwa n'amasasu. Bivuze ko mbere ya buri ruzinduko rwa perezida bahabwa imyitozo ya buri buryo bwose bwashoboka, na buri hamwe hose hashobora guturuka icyago ngo perezida abe yakicwa. Mu gukora ibyo ngibyo hifashishwa amasasi akomeye ariko adashobora gutobora ngo ahinguranye umwe muri aba baba bari mu myitozo, ariko riragukubita ku buryo inkovu hasigara. Ari nayo mpamvu iyo bakuyemo imyenda usanga bafite inkovu nyinshi zinyuranye. Kuva uyu mutwe washingwa ari nacyo ndahita ngarukaho mu kanya kugiye washingiwe, uwawushinze ndetse n'impamvu nyamukuru y'ishingwa ryawo. Umwe mu bakozi bawo niwe wenyine wapfiriye mu kazi agerageza kwitangira perezida, ni Leslie Coffert. Hari mu 1950 ku ya mbere Ugushyingo, Perezida Truman niwe wayoboraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nyuma y'uko abasore babiri b'abanya Puerto Rico binjiye mu nzu hari Truman yabagamo. Uyu yabaye perezida wa 33 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ari no mu baperezida batabaye muri White House mu gihe runaka, dore ko yagiye ku butegetsi irimo iravugururwa. Ku bw'izo mpamvu yiberega mu nzu ubusanzwe bakiriramo abashyitsi, President Guest House, izwi nka Blair House. Oscar Collazo na Griselio Torresola bombi bari bazinduwe no kwica perezida wa Amerika. Bakimara kugera muri Blair House bashatse kurasa Leslie Coffert n'abandi bari barinze Truman. Torresola yahise hasiga ubuzima yivuganywe na Coffert amurashe isasu mu mutwe, ariko nawe arahagwa nyuma yo kuraswa na Oscar Collazo wahise akatirwa imyaka irenga 29 mu buroko mbere y'uko asubira iwabo muri Puerto Rico mu 1979. Uwahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Barack Obama Hussein yasinye amasezerano y'uburinzi n'uburyo azarindwamo, yaba ari ku buyobozi yewe n'igihe azaba atakiri umuyobozi wa Amerika, tariki ya 10 Mutarama 2013 muri manda ye ya kabiri. Uko niko yavuze ku cyitwa amabanga y'uburinzi bwihariye igihe yaganiraga n'itangazamakuru. Urundi rwego nirwo rushinzwe kurinda papa igihe yinjiye mu gihugu, yaba perezida, vice perezida n'abandi bayobozi barenga 1000. Joe Clancy uyihagarariye n'ikipe ye yose bakwiriye gushimwa, bakwiye gukomerwa amashyi, kuko nibo baduha uburinzi kandi bakamenya neza ko buri wese afite umutekano. Nashakaga kumenya ko mubizi. Murakoze inshuti. Mu gihe perezida aramutse apfuye akiri ku buyobozi, amategeko y'umutwe w'ibanga cyangwa Secret Services agena ko umuryango wa perezida wongererwa igihe cy'uburinzi nyuma y'umwaka umwe nyakwigendera apfuye. Hanyuma abana bo wahoze ari perezida iyo bakiri munsi y'imyaka 16 uhereye ku mezi 6 akimara kuva ku buyobozi, nabwo igihe cy'uburinzi bahabwa kiriyongera. Uwahoze ari umunyamabanga wa leta mu 2009 Madame Hillary Clinton nawe n'umwe mu barinzwe igihe kitari gitoya n'uru rwego, dore ko n'ubushize mu matora ya 2016 yari yemerewe iminsi 120 yo kurindwa mbere y'amatora nk'umukandida. Uko niko avuga ku rwego rwa Secret Services. Many of you and others across our country have asked mwese muri aha, umuryango wanjye n'abandi bose mukunda kumbaza icyo kibazo kandi ndabibashimiye. Nukuri reka dushimira abagabo n'abagore bakora muri Secret Services
akamaro badufitiye n'ubushake bahorana mu kuduha uburinzi. Uyu munsi ho birarenze, sinigeze mbona uburinzi buruta ubw'uyu munsi. Ariko ni ukubera ibihe bitari byiza turimo, abantu ntiduhuje umugambi umwe, harimo ibice, tugomba gukoresha uko dushoboye rero tukongera tukaba hamwe. USS cyangwa Secret Services yashinzwe nyuma y'iraswa rya Abraham Lincoln. Iryo joro nyine ku munsi yarasiweho hari ku ya 14 Mata 1865 bwakeye urwego ruhita rutangira akazi. Igitekerezo cyari icya Hugh Macaulay. Icyo gihe yari umunyamabanga w'ubukungu, Secretary of Treasury. Mu gushyiraho uru rwego ariko ntibari bagamije kurinda umutekano wa president, ahubwo intego yari ukurwanya no guhashya ibyaha byo gucura no gutunga amafaranga n'impapuro by'impimbano, ariko cyane cyane amafaranga. Nyuma yo kubona abaperezida bakomeje kwicwa barashwe, noneho nibwo uru rwego barwongereye inshingano zo kurinda abaperezida. Mu 1990 iyi Secret Services yatangije Operation Sun Devil. Iyi yashyizweho mu rwego rwo kurwana n'abamamyi b'ikoranabuhanga kuri mudasobwa cyangwa hackers. Iyi kandi yari ifite inshingano zo kugenzura telefone ngendanwa izo arizo zose, yaba izikoreshwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yewe no hanze yayo. Gusa ibi byaje kugira ingaruka zitari nziza ku mubare w'abantu benshi, cyane ko hari n'abatari bagamije kwiba cyangwa batari aba hackers babihombeyemo kubera igenzura ry'amatelefone ngendanwa bitewe na Secret Services. Iyi niyo mpamvu bategetswe kwishyura akayabo babihombeyemo, nubwo operation na n'ubitahagaze kuko ubu ngubu yagiye mu biganza bya NSA, niyo yumviriza ikanakurura telefone ngendanwa zo ku isi yose. Igitabo cyitwa The Hacker Crackdown cya Bruce Sterling cyagufasha kumenya byinshi kuri iyo operation. Hagati y'1994 n'1995, nyuma yo kubona Sun Devil inaniranye bafatanyije na FBI, noneho batangije icyitwa Operation Cybercrime, bagamije no guhangana n'ibyaha ibyo ari byo byose bifitanye isano n'ikoranabuhanga. Nyuma y'ibyaha byaberaga kuri mudasobwa, baremye Electronic Crime Task Forces 24 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu bindi bintu bitangaje biranga abagize Secret Services, nuko buri byumweru 8 bahabwa amahugurwa mashya mu rwego rwo kongera ubunararibonye, ndetse buri umwe muri bo bafite ubumenyi bw'ibanze bw'umuganga, ku buryo president aramutse ahuye n'ikibazo bahita bamuha ubufasha bw'ibanze mbere yuko bamujyana kwa muganga. Aba kandi baba bafite agakapu bagendana karimo amaraso ya president, ku buryo mu gihe cy'amatsa president aramutse arashwe cyangwa se agakora impanuka ku buryo ava amaraso menshi, yahita ahabwa yo ngayo batarinze gushakisha undi bahuje amaraso. Nkwibutse ko no mu modoka agendamo izwi ku izina rya The Beast cyangwa Cadillac One hari umwanya wabugenewe ubikwamo aya maraso. Si ibyo gusa ariko kuko president haditawe ku ndwara yaba agiye kwivuza iyo ari yo yose, byibuze umwe muri aba barinzi be abagomba kumukurikira hagiye hose. Noneho byaba karusho mu gihe agiye gutembera cyangwa se gukora sport, nta kabuza bagomba kujyana n'aba barinzi, ntibashobora kumukuraho ijisho. Tariki ya 11 Nzeri 2001 muri New York habereye ibitero, ari nayo mpamvu hashyizweho abarinzi bihariye bagera kuri 67 bo gutabara president gusa. Ibi bitero ariko ntibyahangayikishije cyane urwego, nubwo bamwe bumvaga yuko Amerika yose ishobora kubura abayobozi kuva ku muto kugera kuri president. Ibi byose byari byarateganyijwe kera cyane, dore ko buri mwaka president hari ijambo bagomba kuvugira muri White House, hakitabira buri muyobozi wese kuva kuri Congress cyangwa se inteko ishinga amategeko kugeza kuri cabinet. Bivuze ko uramutse uturikije icyumba bose barimo, igihugu cyose waba cyubitse. Ariko buri gihe yino nama yabaye, haba hari umuntu umwe muri cabinet utitabiriye inama, akajyanwa muri Mount Weather, n'ubutamenwa buherereye muri Virginia. Aha ni naho abagize leta bose bashobora guhungira mu gihe Amerika yagabwa y'igitero simusiga cy'ibitwaro bya kirimbuzi, cyangwa se abandi bakajya hitwa Raven Rock muri North Carolina. Uyu ndetse abateganyijwe ko ari we wasimbura president by'agateganyo mu gihe hapfuye, yitwa Designated Survivor. Kimwe mu bintu ngiye gusorezaho mpita nkubwira amwe mu mabanga ari imbere mu nzu ya president cyangwa se the White House, nuko buriya nubwo abenshi dutekereza ko abagize Secret Services bahora bambaye fime, ntabwo ariko biri. Bazambara ku gihe cy'izuba rikakaye nkatwe twese, naho ubundi baba ntazo bafite, kuko biborohera kuba babonera kuri igishobora guhungabanya umutekano wa president, cyane ko none abitegereza aho baba bakunze kuba bahagaze, amaboko yabo kenshi abafatanye kandi ari imbere, ku buryo baba biteguye isaha n'isaha. Ikindi nuko bagira code cyangwa se amazina baziranyeho baho umuryango wose muri White House, ndavuga wa president. Buri mu president wese ugiyeho abafite izina ryihariye bamwita mu rwego rw'ubwirinzi no kuzimiza imvugo mu gihe hari undi waba bumviriza ku ruhande. Umuryango wose bawuha amazina atangizwa n'inyuguti imwe kandi isa hose, nka Donald Trump izina rye ryibanga ni Mogul, Melania wakitwa Muse, mu gihe Trump Jr yitwa Mountaineer, na Ivanka Trump akitwa Marvel. Obama kiri muri ino nzu yarazwi nka Renegade,
naho Michelle umugore we yitwaga Renaissance. Abana babo harimo Maria Obama azwi nka Radiance, naho Sasha ni Rosebud. John F. Kennedy yitwaga Lance, Jimmy Carter akitwa Deacon, naho Bill Clinton we ni Eagle. White House yi Washington DC inzu imaze igihe kitari gito, nayo ifite izina ry'ibanga kandi ibitse byinshi. Secret Services aho gukoresha White House bo bayita Crown, ibitse byinshi guhera ku byumba kugeza kuri buri foto irimo hano, n'amateka akomeye cyane. Yubatswe hagati y'1792 n'1880. Ubwo bivuze ko imyaka irenga 229 ishize iriya nyubako yubatswe. Nkuko mbikesha urubuga wa3list.com, aha bavuga yuko umuhanga mu bijyanye n'imyubakire cyangwa se ibishushanyo mbonera designer witwa James Hoban mu 1792 ajya gushushanya uko inzu yahariwe presidence izaba iteye, ngo yagendeye ku buryo iyo muri Ireland yari iteye. Byumvikana ko White House atari iyo nzu yonyine yari yubatse imeze gutya, ndetse ntiyanahoze yitwa rino zina. James Hoban yari umunya Ireland, ndetse yahise ahera ku nzu yabagamo umuyobozi wabo bitaga Duke, nk'uko abanyamisiri bamwita Pharaon, abaromani bakamwita Caesar. Yari inzu izwi nka Leinster House yo mu mujyi mukuru wa Ireland witwa Dublin, kuri bisigaye yarahariwe inteko ishinga amategeko ya Ireland. Bivuze ngo White House ni copy paste ya Leinster. Ugomba kumenya kandi ko iyi nzu ari ndende kandi ikaba ari nini cyane, kuko ifite ibyumba 132, 35 byo kogeramo, 28 by'aho bacanira, n'inzugi 412, ndetse n'amadirishya 147. Byumvikane ko atari nto na gato, dore ko uretse kuba ari inzu n'ibiro bya president, ni n'inzu ndangamurage. Nubwo abantu benshi uzasanga bakunda kwinjira mu cyumba cyahariwe abaperezida cyitwa Oval Office, kizwi nanone nka The Blue Room, kino kikaba hanini ari cyo cyumba perezida kunze kwakiriramo abashyitsi, ndetse rimwe na rimwe hakaba hafatirwamo amafunguro ya nimugoroba igihe hari abashyitsi. Si cyo gusa, kuko hari n'icyitwa The Green Room ndetse na Red Room. Ibi byose abasura White House bemerewe kubigeramo, ndetse byombi bibarizwa ku gice cy'uburasirazuba cy'iyi nzu kizwi nka The East Wing. Red Room ifite imiryango 6 yose, umwe werekeza muri Blue cyangwa se Oval Room, ari y'ubundi office ya president, undi muryango ukerekeza muri Cross Hall, hanyuma wa gatatu ukajya muri State Dining Room. Red Room nayo ishobora gukorerwamo inama, ndetse president akanakiriramo abantu. Ariko yitandukaniye na The Green Room, iki cyumba cyo bashobora kugifatiramo ibya mu gitondo nk'icyayi. Ntabwo ari buri mu president wese wishimira kuba yarageze akanaba muri iyi nzu, dore ko nka President Truman abajijwe uko yabonye White House nk'uwayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yatangaje ko White House ari inzu y'igifungo, ndetse yongeraho yuko ari nka gereza nzima. Nubwo uyu yahababariye, ndavuga Truman tumaze kuvuga haruguru, noneho witwa George Washington we ntiyigeze na rimwe akorera muri White House, kuko yavuye ku buyobozi mu 1797 apfa mu 1799 mbere h'umwaka umwe ngiyi nzu yuzure. Bivugwa kandi ko iyi nzu yaba yarubatswe n'abacakara ba James Hoban. Namukubwiye ko ari we wakoze igishushanyo mbonera cy'iyi nzu, ari nawe wari uhagarariye iyubakwa ryayo abisabwe na George Washington. Mu bacakara yakoresheje harimo uwitwa Ben, Daniel ndetse na Peter mu mushinga wo kubaka iriya nyubako itangaza benshi tugendeye ku byo Smithsonian igaragaza. Ni inzu ndangamurage ku mateka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nakubwiye kandi ko iyi nzu itahoze yitwa White House, ahubwo Perezida 26 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Theodore Roosevelt niwe wayihaye izina White House mu 1901, kuko ubundi hari hamenyerewe ku mazina menshi nka President's Palace, President's House na Executive Mansion. Buri cyumweru iyi nzu ikurura abatari bake kuko yakira abantu barenga 30,000, ikanakira amabaru 65,000, amatelefone ahamagara cyangwa ibyo twita phone calls 3,500 n'amayimeri 100,000. Ibi bivuze ko abagomba kuyisura bagomba kubisaba barabanje kugenzurwa neza, haba mwibazwa n'ibindi bishoboka ibyo ari byo byose, kugira ngo ubusabe bwawe bwemerwe kandi bigakorwa mbere cyane. Ikindi ngo president ashobora kuba yazimanira abantu 140 icyarimwe ku ifunguro rya nijoro. Nubwo bigaragara ko uhagera wishimiwe bakagutembereza henshi, si buri hamwe hose werekwa. Nk'igice cy'uburengerazuba cyitwa West Wing, aha hari ibyumba byinshi aho nta mushyitsi wemerewe kuhagera. Wahita utangira kwibaza impamvu, ariko hari ibyumba bibitse amabanga menshi cyane n'amateka ya kera. Nko muri The Blue House harimo ibikoresho nk'intebe n'amashusho amaze ibinyejana 4 byose. Mbere yuko president mushya kandagira muri iyi nzu, mu muhango wo kumuha ikaze n'ihererekanya bubasha, abari basanzwemo bose baba bafite amasaha 6 yonyine yo gupakira buri kimwe cyose, bakaba bamaze kuvamo. Muri ayo masaha 6 kandi yonyine haba hagomba kuba hatunganyijwe mu byumba byose, haba uburiri, amashusho, amarangi, indabo ndetse n'ibindi byose biba bigomba kuba biri mu buryo. Iyo gikandagira muri White House, president abagomba guhabwa icyitwa the football, na agasanduku kameze nk'ivarisi cyangwa suitcase karimo kode zose z'ibisasu bya kirimbuzi. Urufunguzo rw'ingenzi rugahabwa president,
ari nawe utanga ijambo rya nyuma ko hakoreshwa ibi bisasu mu ntambara. Aka gasanduku cyangwa se the football iherutse gukoreshwa mu ntambara ya kabiri y'isi na Perezida Truman ubwo yatangaga uruhushya rwo kurekurira Fat Man ndetse na Little Boy hejuru ya Hiroshima na Nagasaki. Nigeze kukubwira ko haba perezida n'umufasha we bose baba bafite amazina y'ibanga, ni nako nabo haba hari imvugo z'ibanga bagira zihariye. Urugero nk'iyo bakeneye umwanya bari bonyine wihariye babyita gukemura ikibazo cya Bosnia, resolving the Bosnian problem. Wabyumva ugahita umenya yuko bakeneye akanya kabo kihariye bonyine. West Wing, igice cyubakishijwe na Roosevelt, nicyo gifite ibyumba byinshi bitemerewe buri umwe kugeramo. Harimo icyitwa situation room, kirimo itumanaho rihambaye cyane, aho perezida wa Amerika ashobora gukorana inama n'undi mu perezida w'ikindi gihugu cyose ashatse yibereye mu ntebe y'iki cyumba. Telefone imwe yonyine ibihagije ku buryo bavugana barebana, ariko bitandukanye na Skype bivugwa ko muri iki cyumba hakoreshwa hologram. Ni uburyo aho kugira ngo ubone umuntu ishusho ye kuri mudasobwa, ahubwo uyibona yose uko yakabaye nkaho yaba hibereye. Nyuma ya situation room hari kandi cabinet room, ahabera inama zose za cabinet, abagize akanama njyanama ka perezida n'abandi bayobozi bo hejuru ni hano bateranira mu gihe cy'inama y'imyanzuro ku gihugu. West Wing inafite blue room cyangwa oval room, ariyo yonyine yemerewe gusurwa kuri aka gace, hamwe n'ubusitani buri imbere ya West Wing bwitwa Rose Garden. Tugiye kuri East Wing ariyo ifite green room ndetse na red room, ku cyumba batakwemerera ko winjiramo ni icyitwa PEOC, President Emergency Operating Center. Aha niho perezida ashobora kujya mu gihe igihugu cyasumbirijwe n'ibitero by'ibitwaro bya kirimbuzi, akaba ariho atangira amabwiriza. Ni icyumba kiri hasi muri cave ndetse n'ubutamenwa kuko kitabasha guhungabanywa n'ibisasu bya kirimbuzi. Tukivuga ibyumba biri munsi cyangwa se muri cave, habamo n'isoko rinini cyane umuryango wa perezida uhahiramo. Niba wajyaga wibaza impamvu utabona amafoto yabo bagiye guhahira mu masoko akomeye cyane, nuko baryifitiye munsi ya White House kandi rifite buri kimwe. Uretse ibyo ngibyo, urubuga Above Top Secrets namwe mu mabanga ya WikiLeaks bagaragaza yuko munsi y'iyi nzu ihambaye cyane hari imigende cyangwa se tunnel ziyihuza n'ibindi bice by'ingenzi, haba ku buhungiro perezida yafata mu gihe Washington DC yatewe, kugeza ku nzu z'ingenzi nka Pentagon na Capitol cyangwa se inzu y'inteko ishinga amategeko. Kare nakubwiye ubutamenwa buri munsi y'umusozi wa Mount Weather uherereye muri Virginia uzwi ku izina ry'ibanga rya Crystal. Aha bivuga ko hari tunnel ihahuza na White House kandi ntiyemerewe kunyurwamo na buri umwe wese, yakoreshwa nk'amahitamo ya nyuma mu gihe nta bundi buryo bwo guhungisha perezida. Aha huzuye ibirindiro by'ingabo nyinshi zishobora kurwana n'umwanzi mu kumutinza igihe bacikisha perezida, ndetse uburyo bw'ingendo bukoreshwa muri izi tunnel akaba ari za gari ya moshi, nk'uko umwe mu bari bagize Special Forces bagiye mu zabukuru yabitangarije urubuga Above Top Secrets. Yavuze ko munsi ya Washington DC nk'umujyi hari ibintu byinshi bitangaje abaturage batazi, nk'imihanda myinshi ya gari ya moshi. Gusa abo ngubo bari bemerewe gukoresha nuva muri Virginia ujya Pentagon ku biro bikuru bya gisirikare muri DC. Nyamara ngo hari indi miryango minini izwi nka portals ijyana ku zindi nzira zirenga 6 zose nta muntu wemerewe kuzinyura. Ndetse ngo na Mount Weather Station cyangwa se muri ubu buhungiro ni hanini cyane, hashobora kungana n'umujyi wose kuko n'indege za helicopters zishobora kuhaparika zikamanurwa muri ascenseur. Amabanga yo duhishwa ni menshi, ariko ayo nari ngufitiye uyu munsi nayo reka bari naho ncumbikira iki kiganiro. Nari Romeo Thierry ya Rwema, naho ubutaha. Hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe
afite ibyo akunda ku giti cye adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazibara kimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD itaraza? Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.